bashanati twigusi TV muraho neza ndizera ko buri wese ahari ameze neza hirya no hino mu mandenye z'isi majyaruguru amajyepfo iburengerazuba ndetse n'uburasirazuba bw'isi buri wese ndizera ko rero ameze neza ngira ngo ndizera ko muri iki gihe turimo cya grace period ibikorwa biri kugenda bikorerwamo byose ngira ngo murabizi rero nka update yenda nababwira yihutirwa kandi twagiye dushaka mu gihe kinini ndetse abenshi ayo mahirwe ntibayabone by'umwihariko kuri babandi bari barabuze KYC uhereye mu ntangiriro za 2020 abatangiranye umushinga y'abaza 2019 ndetse na 2020 ngira ngo hari abantu benshi batabashije batari barabonye batigeze bagira amahirwe yo kubona ama KYC muri ibyo bihe byose byashize ndetse hari harabayeho kwiheba aho bamwe bari barihebye abandi bakabivamo abandi bakabihirwa n'umushinga muri make rero ngira ngo nkimara kubimenya nagerageje gukora ubushakashatsi kubo twari tuziranye ndetse bari barazibuze abenshi ngira ngo nabahamagaye ndabavugisha kandi bose koko bagiyemo barazibona rero nta kindi buri wese yakitabira kujya muri KYC yiwe akabasha kureba ko nawe yaba ayifite ariko ikigaragara cyo bamwe bakera bose bari barazibuze ayo mahirwe bayahawe rero ushobora kujyamo ukabona ntabwo ukabona no guhita uyibona icyo ugomba gukora ni kugenda ukapudetinga ziriya application zawe yaba ya Pi Network ndetse n'iya Pi Browser ukazapudetingira muri Play Store nk'uko bisanzwe ntako ndi kuntu ushobora kuyapudetinga icyo ukora ni ukugenda ukajya muri Play Store warangiza ukandikamo nyine iriya account ya Pi Network ukandikamo Pi ukamera nk'ugiye kuyidownloadinga hanyuma iyo usanzeho akajambo update ubwo icyo gihe bigusaba ko iyo account yawe uyapudetinga nabwo wasangaho akajambo open icyo gihe biba bigaragara ko iyo account yawe iri updated ubwo rero ni nako wabikora no kuri Pi Browser icyo gihe niwabikora gutyo wahawe iyo KYC umaze kuupdatinga izo application zawe usubireyo urasanga irimo kuko kuupdatinga bivuze iki iyo wapudetinze biba bivuze ko amakuru mashya bongeyemo icyo gihe ahita abasha kuza muri iyo application yawe mbega muri make ubutangiye uri gukoresha application imishyashya yongewemo ibintu bishya ariko iyo utakoze update uburi gukorera muri application ishaje ngira ngo buri wese yagereza kwitabira icyo gikorwa ndetse ukabasha no kumenyesha mugenzi wawe waba yaba yari yarabuze KYC ndetse uka nababandi bari barabivuyemo yenda bari hejo kubabuza ama KYC cyangwa se umushinga Pi Network cyangwa se kwa timu yabirengagije mu bose mukabaha ayo makuru bakabasha gukora izo KYC zabo nibacikanwe n'iki gihe cya grace period ya nk'uko mubizi nyine grace period yacu igabanyijemo ibice bibiri igice cy'amezi atatu ndetse n'igice cy'amezi atandatu ibyo bice byombi byatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 2024 igice cya mbere kikazarangira ku itariki 30 z'ukwa cyenda aricyo gice kigendanye n'ama KYC n'itunganywa ry'ama KYC n'inozwa ry'ama KYC ngira ngo muri iyi minsi rero mwabonye ko abantu bagiye babwirwa icyo bagomba gukosora cyane cyane kenshi tubirebeye muri zira checklist zacu ndetse n'abantu ba KYC yabo yari yarabaye pending n'abandi yari yagiye agira ibibazo bitandukanye ngira ngo mwabonye ko bagendaga kubwira aho byapfiriye abenshi bagiye basubizwa ama KYC yabo bakayasubiramo ngira ngo abenshi twagiye tunabafasha tubagira inama tubabwira icyo bagomba gukora bitewe n'icyo babajijwe ariko icyabaga cyiza nuko abenshi yahitaga ayisubiramo yose kugira ngo abashe gukosora n'utundi turi twose tutagenze neza ikigero cy'ama KYC ni igihe kandi ni igihe kiri kugenda neza nkurikije uko turi kubibona kubera ko abantu benshi ama KYC yari yabaye pending nyine bagiye basubizwa babasha no kuyakosora ariko bitavuze ko yenda haba hatari umuntu waba utarasubizwa KYC yiwe cyase utarasubizwa ku bigendanye na KYC yakoze ariko aho ngaho mwe n'uwo muntu inama namugira ni uko yakajya areba update ukareba ko application zawe ziri update ndetse na ka kantu twigeze kuvuga
hari akantu twigeze kuvuga mu minsi yashize kagendanye no ku updatinga password. Bora nuvuga ngo iyo updatinze password akenshi na kenshi ubimeze nkaho ukoze refresh kuri account yawe, ndetse iyo account yaba yaragiye no muzindi telefoni ukaba umeze nkaho ukoze logout muzindi telefoni zose, noneho iyo telefoni yawe igasigara ibarirwa muri iyo telefoni nyine wakoreyemo update ya password. Ngira ngo rero ibyo ni ibikorwa twagiye dukora muri iyi minsi, kandi cyo nshimira abenshi babyumvise bakabishyira no mu bikorwa byagiye bibasha kubaha umusaruro. Yes, kuko abenshi cyo gihe babashije gukora update ya password byagiye bikemuka, uwari uri muri tentative yayivuyemo n'uwitavuyemo bitewe n'impamvu runaka nawe twagiye tubaje kumusobanurira, kubera ko banyuru bwita bavuze bari batambari batubwiye ko umuntu nibura ku muntu wabashije kubona liveness ebyiri uwo nguwo bishoboka afite amahirwe menshi ko yahita ava muri tentative, wende kuvuga umuntu wabaga amaze gukora liveness ebyiri nibura cyangwa se zirenga, ariko bakongera bakatubwira ko nyamara wowe utabashije kubona liveness cyangwa se utarava muri tentative ntushobora kugira ikibazo, ahubwo ugomba guhora witeguye igihe cyose baguhaye liveness ukabasha kuyikora neza, kandi igihe cyose bayiguhaye ukumva ko ugomba kuyikora. Rero ni nabwo batumaze impungenge ko nta ugomba kugira ikibazo, nta ugomba kugira impungenge ko ibyo byose bizagenda bikemuka. Rero muri rusange hari n'abandi bagiye bagira ibibazo bitandukanye, bakanye batwibutsa ko habayeho n'uburyo bwo kwapudetinga ibigendanye n'ama wallet, ngira ngo n'ibyo ama wallet nabyo byarakemutse muri iyi minsi, mwabonye ko gufungura wallet ari nk'umurabyo ku muntu wari ufite ikibazo cy'ama wallet ndetse akaba atizeye umutekano w'iyo yari afite mu gihe atarakorerwa migration, uwo nawe ni karibu kuba yahita yihutira kuba yachanginga password, yachanginga wallet yiwe akibuka kugenda kuzuza step ya gatatu ndetse n'iya gatandatu. Iya gatatu ukagenda ugakora paste ugashyiramo za passphrase nyine ziyo wallet maze gufungura ukazipastinga muri step ya gatatu, kugira ngo ya wallet bazaguwaho pay zawe izahite ijya muri systeme. Ndetse hanyuma y'amasaha 28 nyuma maze gufungura wallet nibwo uba wemerewe kujya gushyira izo passphrase muri step ya gatandatu. Yes, ngira ngo niyo uhageze ugiye kuzuza utaramara amasaha 28 ufunguye wallet, ngira ngo nabyo bahita babikubwira byihuse. Rero ku bantu bagize ku bantu bambazaga muri iyi minsi yuko ngo kuzuza step ya gatandatu bitari gukunda, benshi narabasubije ngira ngo ni n'ubuzima bwo busanzwe ni ibintu tuganira ku mbuga zacu nkoranyambaga cyane cyane za Pay Network, ngira ngo icyo kintu twagiye dukigarukaho izo update zose twagiye tuzibaha aho ngaho nta wakabaye acyafite ikibazo, ariko n'uwafite ikibazo nawe ndizera neza ko tumusobanuriye icyo gihe umaze gufungura wallet yawe hatarashe amasaha 28 ntabwo ushobora kujya gupestinga ziriya passphrase muri step ya gatandatu ngo bikunde, bisaba kuba nibura umaze amasaha 28 ubwo nyine niwe ubikoze uyu munsi uzajya kuzipestingamo nk'ejo ku isaha nk'iyi wayifunguriyeho. Yangira ngo hari n'indi update twabahaye uburyo ki muri Tanzania, muri Tanzania ngira ngo nabibabwiye kuri WhatsApp aho muri Tanzania nk'igihugu cyo mu gace kacu k'Iburasirazuba bwa Afrika ari igihugu kigimaze gutera imbere kugendanye na cryptocurrency, ngira ngo muri iyi minsi rero iye cyacyuma dukunze kwita ATM cyangwa se iriya machine ikoreshwa mu buryo cyo kubikura amafaranga ikunze kuba iri ku mabank atandukanye, ngira ngo nkuko mubizi ku rwego rwa cryptocurrency ntabwo biriya byuma biratangira gukora, ntabwo biriya byuma birakoreshwa ku bwinshi mu isi cyangwa se mu bihugu byose bitandukanye byo mu isi muri rusange, no kuvuga ngo biriya byuma ubu ngubu ahantu byakoreshwaga cyane ubwo ndikuvuga biriya byuma bya ATM nyine ziriya mashini za ATM dukoresha tubikuraho cyane cyane nko ku mabanki, ngira ngo ku mabanki atandukanye agiye afite biriya byuma, iyo ufite agakarita kawe udashaka gutonda umurongo muri bank uhita ugenda ukabikura amafaranga yawe ku buryo bworoshye. Rero nuvuga ngo no kubigendanye na cryptocurrency naho buriya buryo nabwo buri gutezwa imbere duhereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no muri Aziya. Ariko mbere yuko dukomeza nababwira ngo mwibuke gukora subscribe share and comment kugira ngo uje umenyera amakuru kugiye cyangwa se icyo twabashije kugaruka cyo twavuze ubashe kukimenyera ku gihe. Umumaro wo gukora subscribe
nuko igihe dushyizeho ikiganiro igihe dushyize ikiganiro gihita kigaragara vuba vuba muri dashboard yawe ya muri dashboard yawe ya YouTube. Icyo ufunguye YouTube uhita ubona icyo kiganiro twavuze. Wowe ushobora kudushaka kuba ibyo twagarutseho waba ubizi cyangwa se ubisobanukiwe cyangwa se usanzwe unabizi, ariko icyo gihe nibura bigushishikariza kurushaho kuba wabibwira mugenzi wawe nawe akabasha kugendana n'igihe by'umwihariko noneho nk'ibi bihe turimo bya grace period. Rero muri iminsi ayo makuru twarayabahaye ko muri Tanzania banki nkuru ya Tanzania yatangiye gukoresha yashyizeho icyuma cya ATM kizajya gikoreshwa ku bigendanye na cryptocurrency no kubikuza cryptocurrency. Ubundi ubwo buryo twari tubumenyereye hariya za Dubai, hari za Dubai niho uburyo bwa cryptocurrency bukoreshwa ku buryo bworoshye. Ngira ngo buriya Dubai ni igice cy'ubucuruzi kandi gikomeye cyane mu isi yacu. Rero hakoreshwa ari amafaranga atandukanye yose ibihugu byose byo mu isi, ndetse uri kumva ko by'umwihariko n'ibigendanye na cryptocurrency nabyo ntabwo byasigaye. Rero nuvuga ngo kuba ubwo buryo bumaze gusesekara mu gace kacu mu gice duherereyemo cya Afrika y'Uburasirazuba, uri kumva ko ari ikintu cyiza cyane by'umwihariko mu gihe n'umushinga wacu wa Pi Network uri gusatira kugera ku musozo kugira ngo ifaranga rishyirwe hasi. Uri kumva ko niba muri Tanzania icyuma cya ATM cyamaze gushyirwa ku murongo cyamaze gukorwa by'umwihariko na banki nkuru y'igihugu ya Tanzania, uri kumva ko muri uko gukoreshwa cryptocurrency ngira ngo by'umwihariko cryptocurrency zizwe ubu ngubu ngira ngo murabizi uduhere kuri Bitcoin, za Ethereum ndetse n'izindi zigiye zitandukanye mu zikoma cryptocurrency ari menshi. Ariko by'umwihariko kuba igiye kujya ku isoko rero na Pi Network na by'umwihariko kuba iyo ATM itangiye gukoreshwa ara muri Tanzania na banki nkuru y'igihugu, uri kumva ko igiye Pi Network nayo muri iminsi izaba igiye ku isoko nayo kizahita yongerwamo cyangwa se ikaba yizeye nayo izahita ijyamo uko byagenda kose. Kuko by'umwihariko ngira ngo nk'iki gihe turimo muri iki gihe turimo cyase muri iki gisekuru cyacu turimo cy'ikoranabuhanga, ngira ngo Web 3, iyo tuvuze Web 3 habayeho Web 1, Web 2, Web 3, nvuga ngo icyo kiragano rero icyo kiragano cyangwa se igisekuru mu ikoranabuhanga ubi gisekuru turimo cyase kiragano turimo gikomeye cyane kandi giteye imbere cyangwa se cyanyuma kuri uyu munota, nuko ari igisekuru cya Web 3 cyangwa se ikiragano cya Web 3. Iyo tuvuze rero ubwo ikiragano cya Web 3 uko ibihe bizagenda bitera imbere, uko ibihe bizagenda biza, hazabaho n'ikiragano cya Web 4, cya Web 5, cya Web 6, gutyo bitewe na iterambere icyo gihe rizaba rigeze cyangwa se nibizaba bimaze kongerwa mu iterambere. Nyirango nuko twagiye dukora ibiganiro bitandukanye, twagiye tubabwira icyo Web 1 ari cyo, uko Web 1 yakoraga, Web 1 yakoraga, uko Web 2 yakoraga, uko Web 3 nayo ubu ngubu iri gukora muri rusange kuko yatangiye no gukora. Ngira ngo muri make muri aka gahe gashize ubundi programu nyinshi mu isi zakoreraga mu cyo twita Web 2, ariko zose inyinshi ubu ngubu ziri kugenda zimuka zijya mu cyo twita Web 3. Ubu ngubu tubuze Web 3 rero ni hahandi ubuzima buba bworoshye kandi ubuzima bwose bukaba buzaba buri gukorerwa ku ikoranabuhanga. Ariko muri kubona rero ibihugu byose biri gufata umurongo wo kuva ubwo ndi kuvuga mu bintu bigendanye n'amafaranga, aho ibihugu byose biri gufata umurongo wo kuva mu buryo cyo gukoresha amafaranga mu buryo busanzwe bwo mu ntoki byinjira mu buryo cyo gukoresha amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga gusa, by'umwihariko rero nka cryptocurrency mu buryo buri furu izaba mu minsi mike yose izaba iri gukoreshwa mu buryo bwa Web 3. Ngira ngo nkuko mwagiye mubona amawaleti agiye atandukanye, ama exchanges agiye atandukanye yagiye yongeramo amawaleti ya Web 3, yagiye yongeramo kandi imbere nta yararimo. Aho ngaho ikindi kintu twahita twibutsa nuko iriya Web 3 yakreatinzwe cyangwa se yaremwe na Pi Network. Uri kumva rero nka Pi Network yaremye Web 3, yakuretinze Web 3, uri kumva icyo gihe urwego izaba iriho ni urwego ruzaba rushimishije, ni urwego ruzaba rutangaje muri make. Yes. Aha, rero muri make ikindi twababwira nuko muri ari amakuru nyine yagiye agaragara yagaragaye muri blockchain za Pi Network, ngira ngo nayo twayagarutseho bigenda bigaragaramo ni byinshi. Ngira ngo mwabonye ko nka kiriya giciro cya
hakira giciro cya GCV nyine cyo ngira ngo cyaremejwe kiri muri systeme ngira ngo buri wese Bosco yagiye muha ama Bosco yamuhaye amafoto kuko amafoto uburyo kiwinjiramo kagiramo natwe abandi turaye basharinga haba ku mbuga zigiye zitandukanye z'abantu batandukanye twaraze basharinze ngira ngo buri wese nawe iyo yinjiyemo urabyibonera kandi ngira ngo ikintu iyo bacyongiyemo hariya kikaba verified biba byamaze gukemuka icyo kintu nuko kiba na test zacyo ziba zararangiye bakabona kiri mu murongo neza kandi ari cyo gikwiriye ngira ngo ubutumwa nagiye mbasangiza ku mbuga za WhatsApp ngira ngo narebabwiye murabizi ariko ikingenzi nuko umenya ko kira giciro cya GCV amahirwa hari nuko arenga 90% ubwo aho nakubwira ko igiciro cya GCV uko bijyagenda kose nicyo iri faranga rya Pay Network rizasokeraho impamvu mbishimangira gutyo nuko bamaze kugishyira muri systeme zabo za Pay Network kandi kikaba kiri verified ngira ngo muribuka nkuko nababwiye ubwo impamvu ibi ngimbi subiyemo nuko hari abantu benshi bambwiye ko bataba ku mbuga za Pay Network yuko umuntu yazagenda babwira ibintu tuba twavuze cyangwa se ibihari yes duhereye kuri bo bari muri za Mozambique za Zambia n'andi ndetse no mu Rwanda abantu benshi batari ku mbuga za Pay Network ariko nashimangira cyo nuko kira giciro muri systeme kwa cyaramaze kwemezwa kuri ya amahirwe menshi nubundi nuko aricyo rira faranga rizasokeraho mu mera z'uyu mwaka kandi ngira ngo hagataho nabibukije ko ngira mu miganda twakoze narabwiye ngo kugira ngo igikorwa cya Open Minute nikaje kibavuna mu mutwe ni mwishyiremo itariki ya 31 z'ukwa 12 nishyiremo itariki ya 31 z'ukwa 12 kariho Open Minute izaba niyaramuka ibaye imbere yayo matariki mu yandi matariki runaka twebwe tuzabifate nka surprise tuzabidufashe yuko dukorewe surprise tubyishimire kubera ko ibaye vuba kurusha igihe twabiteganyirizaga kuko mu 31 nuko ariyo tariki ya nyuma muri uyu mwaka turimo wa 2024 nuko ngo iyo winjiye muri ngira ngo mwabonye ko ibintu byagiye biba verified ni ibintu bitandukanye ni ibintu byinshi ndetse bimwe urabireba ntubisobanukirwe bimwe turabireba ntitubisobanukirwe pe kubigendanye n'ama banki ho rero ngira ngo iyo winjiye mu nubundi kubigendanye n'ama banki amabanki bameze nkaho bageze ku musozo kuko nagiyemo mbona nta yandi baheruka kwa gushyiramo vuba hanga yes harimo ayamaze amezi abiri ameza ngahe ibyumweru bingahe gutyo byinshi mvuga ngo muri make rero amabanki bameze nkaho bageze ku musozo ngira ngo nkuko mwabibonye kandi niyo mpamvu mu kiganiro cyashize narababwiye abantu ngira ngo mwabimbajije mu gikari nagerageje kubibasobanurira ngira ngo mwabonye ko nkuko twagiye tubivuga mu biganiro bitandukanye n'ubundi nyine ngira ngo mwabonye ko nasidara nayo iri muri blockchain ya Pay Network aho ndetse banagaragaza niriya contract ya Sidra nayo yamaze gushyirwa muri systeme yes aho nababwiye ko amahirwe menshi mbona nuko Sidra izasohoka cyangwa izashyirwa ku isoko nyuma yuko Pay Network yamaze gushyirwa ku isoko kubera ko Sidra ikigaragara cyo izagenda itera ikirenge mu cya Pay Network izagenda ikurikiye Pay Network nyamwa update twabonye ejo bundi mwabonye ko muri Sidra bavuze ko ibibazo byinshi bazagenda bakemura kugera inama KYC biri mu kwa 11 yes ko rwo ibibazo bizakemuka ku buryo bufatika ku bantu batarabona ama KYC kumva rero niba bayashyize mu kwa 11 icyo yari ugukemura ikibazo cy'ama KYC hazakurikiraho ibindi bikurikira KYC kugira ngo ibifaranga bigomba kunozwa kugira ngo ifaranga rirusheho kujya ku isoko ibintu bimeze neza uri kumva rero ntabwo bizafata munsi y'ukwezi kwe cyangwa amezi abiri atatu gutyo niyo mpamvu mbabwira ko rira faranga rya Sidra hari amahirwe menshi ari uko rizajya ku isoko nyuma y'ifaranga rya Pay Network muri rusange rero ibintu bigendanye ibi bihe iki gihe kigendanye na grace period ni uko cyitaho kugira ngo ntihazagire ucikanwa niba ari ikibazo cya migration cyangwa se ikibazo cya KYC ukamenya ikibazo ufite ndetse ukabasha no kugikemura mu buryo bwiza kuko bari gukora ama KYC hagiye hari ubuvideo twagiye tubashyirira ku mbuga za WhatsApp
uko uko bakora KYC. Niba ngo ibicu uherereyemo ushobora kuba utazi uko bakora KYC cyangwa se nta muntu wagufasha hafi yawe icyo gihe ushobora kubaza umuntu runaka se wabo bakuriza mbuga za WhatsApp cyangwa se wabo gafite turafite video uko bakora KYC uko bayuzuza akaba yabasha kugaguha ukabanza ugafata umwanya wo kwiga ugafata umwanya wo gukiga ukareba uko bikorwa intambwe kuyindi wamara kwimetiriza neza nawe haba hari umuntu uri bugufashe ari kure akagufasha ariko nawe ubwawe ufite ubumenyi buhagije uko uri bugende wuzuza KYC yawe kugira ngo ntizahure n'ibibazo byo kuba yaba pending kuko mbere na mbere iyo ugiye kuyikora ufite ubumenyi buhagije icyo gihe bibasha kukorohera icyo gihe byose bibasha kugenda neza yaba uri kugufasha ntavunike ndetse nawe uri kuyikora ntuvunike. Rero muri make yenda twaba tuganiriye kuri ibyo bw'ibindi tuzagenda tubiganiraho natwe muri iyi minsi tugiye hari ibyo duhugiyemo tugiye dufite akazi kenshi ariko amakuru agenda atandukanye aracacara tugenda tuyakurikiranira hafi tureba icyabafasha n'icyabagirira umumaro icyo gihe tukaba twabasha kukigarukaho. Rero tuba tubazirikana ntabwo twabasize ntabwo twabagiye kure icyara gihari cyose twese nkuko tuba tugikeneye natwe namwe tuba tuzi neza ko mugikeneye kandi kibafasha. Yes, rero nuvuga ngo mwebwe mukomeze mwite kuri ibihe bya grace period haba kubigendanye na migration ndetse n'ibigendanye na KYC byose mubashe kubinoza neza. Ikindi nuko tugomba kwitegura open mainnet dutuje kandi ukubagira kandi mbere yuko open mainnet iba itariki bazayitubwira itariki bazayitumenyesha nkuko ni chorus yigeze kubivuga ngo mbere yuko open mainnet iba tuzambere tuzayibatangariza mbere ho ukwezi. Yes, niko yigeze kuvuga mbere kera. Yes, ati tuzayibatangariza mbere ho ukwezi. Yes, ntabwo rero open mainnet ntabwo izaza itunguranye ntabwo izituraho ngaho gutyo gusa ahubwo bazaba barayiduteguje bazaba barayitubwiye kandi mu byukuri nibikorwa nabyo bizagenda byivugira kuko nibura amahara makuru menshi ahari amenshi singombwa yenda ngo atangazwe ariko nuko ama nuko hari inuze ariya ma apps cyangwa se ariya masoko hari igihe ashobora kuzanakora mbere yaho mu buryo bwa test reka byose byo tubitegereza tuzabihange amaso ubwo tuzenya tureba ibizakurikira reka dutegereze tuzarebe duguhera muri uku kwezi kwa 10 guhera mu kwezi kwa 10 kuzamura tuzambega muri make hari ibikorwa bizaba bizakorwa n'ubundi bizatugaragariza ko open minute izaba iri hafi mbere yuko yenda na kwa team nayo izadutangariza itariki y'igihe open minute izaberaho kuko rega iyi ibintu bijya gushya birabanza bigashyo muzabibona reka tubaye duhangane n'ibikorwa bigendanye na grace period by'umwihariko ku bigendanye na KYC noneho turebe uko ibintu bizagenda bijya mbere ngira ngo kuba ubwabyo ikintu cy'ama KYC bari kugikemura ku muvuduko ungana gutya ku muvuduko uhagije gutya muri kubona ko ibintu bikugenda neza kandi ngira nk'uko mubizi n'abantu benshi muri iyi minsi bagenda babona za migration nubwo hari abandi benshi batarabona migration batarabona pay zabo ariko uko kutazibona ushobora gusanga ariwo mugisha wawe igihe uzazibonera ugasanga niwo mugisha wawe wuzuye kuko ngira ngo mwabonye ko abenshi muri iki gihe barazigurisha abandi ndetse barazibiba. Yes, rero ushobora gusanga wowe uri waba uri kurira yuko utarabona migration wayenda ushobora gusanga igihe bakabaye barayiguhaye wakabaye warazitakaje muri ubwo buryo barazikwibye se warataye pass phrase waragize ute buri kintu cyose kiba gifite igihe cyacyo n'igero ryacyo ariko icyo nzi cyo ku makuru maze kugira kuri uyu mushinga nuko nta muntu wujuje ibyo byose ibyo asabwa uzagura pay ziwe oya ntawe. Yes, ntawe keretse uzi neza ko account yawe yakoze amanyanga ibintu byose bitameze neza icyo gihe rero ushobora kuzahura n'ingorane cyangwa se ushobora kuzagwa muri risque iyo kutabona pay zawe. Yes, nima mvumabwira ngo rero igihe ufite ikibazo ushobora kuzajya wandika muri comment igihe ntabonye umwanya hari bagenzi bacu n'ubundi ngira ngo mwabonye ko bagenda basubiza cyangwa se kuri ya nimero nabahaye kera ukaba wanyandikira ukambwira uko bimeze kandi aho ngo hari akantu nifuzaga kubabwira igihe umpaye aka audio igihe uri kumbwira ikibazo cyawe mu ka audio ntukaje urenza amasegonda 30 iyo utarengeje amasegonda 30 biramfasha kubera ko akazi mba ndimo nanjye
kugira ngo nkurikirane ibyawe cyase numva icyo umbwira bisaba mu gahe gato kugira ngo mpite ngusubiza hanyuma nkomeze ibindi ndimo. Iyo mpaye audio y'imino y'umunota n'amasegonda ukama audio ya minota 2-3-5 akenshi kubyumva birangora ugasanga rimwe na rimwe simbashije no kugusubiza neza cyangwa simbashije no kugusubiza kubera ko mba nabuze nyine uko mbikurikira kuko abantu babanyandikiye ni benshi abantu banyandikira ni benshi kandi bose bakeneye gusubizwa. Yes, igihe rero bishoboka uje wandika mu magambo. Yes, uje wandika mu magambo ntiwandike byinshi cyane bikabije wowe ugushe ku ntego hanyuma umbwire ikibazo ufite icyo gihe mbe nabasha kugufasha kubona igisubizo cyangwa se kumenya aho twashakira igisubizo. Nabwo igihe ukoresheje audio ugerageze nturenze amasegonda 30 icyo giye kumbwira ugisamarizinge mu buryo bugufi cyane cyangwa se nibura wandike nk'ubu ume nk'ubu audio 2-3 cyangwa se 4 ariko ubwo amasegonda 30 kuberako iyo umpaye ikigeze mu minota nge nkagifungura nkumva ho gato bitewe n'umwanya mbuze icyo giye audio yose yitigaragara nkaho nayumvise kandi ntayumvise ariko iyari dutoya nibura ako funguye mbasha gukumva ako ntagezeho nako kakaba kakigaragara ko ntaragafungura icyo gihe nabugeraho nabwo na nyuma mbonye umwanya nkaba nabasha kugafungura nkumva ikibazo wari ufite tukabasha gufatanya. Kandi ndabashimira abantu mwagiye mudushimira mutubwira ko ibyo twababwiye n'ibyo twabafashije byagiye bigenda neza buriya ni byiza gushima mu buzima ni byiza gushima mu buzima ijambo ryonyine rirakiza. Yes, ijambo ryonyine rirakiza kandi ijambo ryonyine riba rihagije. Ijambo ryiza ni impano ikomeye. Ijambo ryo gushimira ni umugisha ukomeye. Rero uko twagiye tubafasha abantu bagiye updating ama password bamwe bakaduhamagara tukababwira inzira cyase tukababwira tukashobora kubafasha kubabwira icyo bagomba gukora. Hari nk'abantu bakoreshaga ama nimero ya telefone yaje kohereza ubutumwa n'ibikunde muri make nimero ari gukoresha nimero yakoresheje muri Pay Network ntayafite muri telefone cyangwa ugasanga nimero yakoresheje siyo nubundi ari gukoresha ajya kwapdatinga password cyangwa sundi ugasanga nimero ye ari gutakaza umwanya nimero ya registry muri Pay Network muziko yugiye kwa iyo twafunguraga ile application muziko araho bagusaba gukanda ugahindura code y'igihugu ugahuza na code y'igihugu cyawe hari abantu bahitaga buzuzamo ama nimero ya telefone ya code ya Amerika ikabanza hariya atayihinduye ugasanga nimero ye ayujuje muri kimbere code ziriho ntaho zihuriye na code z'igihugu ciwe ugasanga nimero ya registiemo ni nimero ipfuye igihe cyose we kimagina ko iyo nimero nyine ariko areza koresha ubutumwa kimagina ko ariyo yo ariko yirengagije ko cyangwa se atarabashije kumenya ko atabashije guhindura ya code hejuru ariyo yasiza ikiyomeka imbere ya nimero ya telefoni yiwe. Rero ugasanga we nimero ari kwimagina ko ari gukoresha ntabwo ariyo iri registre muri systeme ziwe za Pay Network igihe cyose yagiye kwa updatinga account ye icyo cyose ari kohereza ubutumwa bwe bikarangira bwa butumwa bwe butagiye. Yes, ntamenye aho biri gupfira ubwo ibyo byose twagiye tubafasha aho tuzi hose bishobora gupfira tugenda tuhababwira kandi ngira ngo abenshi bagiye babireba basanga nizo ngorane zirimo abo byabashije gukemuka byarakemutse hari n'abandi nyine bitakunze bitewe n'iyo nimero yabaga yagize ikibazo kandi muziko ubu ngo muri systeme za Pay Network ntabwo mu byo dushobora kwemererwa guhindura ntabwo kwemererwa guhindura nimero ya telefoni birimo ntabwo barabiduhangira ngo icyo kibazo nanakibajije muri Core Team maze kukibabaza ebana muri make nta gisubizo kiza bampaye ntabwo bambwiye ko Core Team igiye kubikoraho ibo barambwiye gusa ngo umuntu yaje gufungura account nyine yakabaye abanza kwitonda kugira ngo byose abashe kubifungura neza ndetse yarangiza kubifungura akibuka no gukora ama verification ubwo ni verification ni verification ya Facebook ndetse ni ya nimero ya telefone muri make rero nta gisubizo bampaye ntabwo bigeze bambwira ko hazabaho kwa updatinga ama nimero ya telefone ngira ngo murabize umumaro wa telefone umumaro wa nimero ya telefone nuko igihe iyo iri update iyo wayikoreye verification nuko icyo gihe Facebook igize ikibazo wafungura account yawe ukoresheje nimero ya telefone cyase nimero ya telefone yagira ikibazo ugakoresha Facebook igezo zose ziri verified nicyo kintu bizagufasha mu gihe kizaza ariko noneho urabona ko umumaro wa telefone
telefone hariya ifitemo umumaro uhambaye kubera ko iyo ugiye ku updatinga password nabwo ushobora kuyapdatinga nimero yawe ya telefone itameze neza cyangwa se nimero yawe ya telefone itari gukora nabwo ushoka kuko niyo ibasha koherezwaho ubutumwa kugira ngo ubashe kwapdatinga iyo nimero nyine niyo mpamvu rero n'abantu mufasha gufungura amakaunti mujye mubyitaho nimero zabo za telefone mujye muzitaho cyane kuko ni inkingi ya mwamba muri uyu mushinga wa Pi Network ngira ngo rero inama nabahaganizo ngizo ibyo nababwiraga nibyo ngibyo mwihutire mukore iriya ziriya KYC ku bantu bamaze igihe barabuze ama KYC muziko byari bibabaje byari biteye agahinda abenshi bari baracitse intege ngira ngo abenshi nabahamagaye twavuganye kandi abenshi bagiyemo bari bamaze igihe nyine bazibonye ngira ngo nabandi rero badakunze no kuba ku mbuga za WhatsApp ariko bagiye bahura n'icyo kibazo mwese mwinjemo mubikore gutyo namwe mugende mugera ku byiza abandi bagezeho muri uyu mushinga wa Pi Network rero nababwira ngo mugire ibihe byiza.